kombinezo. Ubu kongeraho Karimenya muri kombinezo. Kopilote. Kopilote. Yes, Karimenya watangiye amasiganwa y'amamodoka. Karimenya ndamushishikaje kuza mu mukino w'amamodoka. Umukino w'amamodoka nari nsanzwe mukunda, ariko ntafite amakuru ahagije kuri yo. Rero hari mukuru wanjye, niwe wari uziranye n'aba bo muri rari, niwe waduhuje rero tu mbasha kumenyana nabo nditabira. Yes. Karimenya wabonye perime ryari? Nabonye perime muri uyu mwaka. Noneho utangiye umukino wo gusiganwa ku mamodoka nka kopilote, ese umukino uzakomeza ugakina uri kopilote cyangwa ufite n'inshingano z'uko ugomba gukomeza ugakina noneho utari kopilote? Ubu ngubu si nta kintu nahita mbatangariza, kuko ntabwo ndabimenya neza. Ni ubwa mbere nitabiriye, kandi twagize n'ibyago, ntitwarangije njye na timu yanjye ntitwarangije. Wenda uko iminsi izagenda iza niko nzamenya niba nzaguma kuba ku pilote, niba nzabigumamo, niba nzashaka no kujya ku rwego rw'ubupilote cyangwa ibindi. Ntabwo ndabimenya mu by'ukuri. Ntabwo mushoje, ariko ntabwo byabise biguca intege yuko niyo bavuga ngo irushanwa ejo rirongera ribe, wahita uvuga ngo ntabwo nakongera gukina? Nasubirayo cyane, ahubwo nuko bitakunze, yaba hari indi modoka nari kwita njyayo. Yes, Queen afite perime. Se umuntu yahita yibaza, iyo ufite perime uteganya kugura ikinyabiziga, ufite imodoka cyangwa uracyateganya? Oya, n'ubusanzwe ngendera kuri scooter, ngendera kuri TVS scooter, akamwe gato gasanzwe. Yego. Noneho Queen yinjiye mu mukino w'amamodoka. Ubusanzwe hari imodoka avuga ngo ino modoka ndayikunda kuko niyo nabona n'amafaranga nahita ntekereza kuba ariyo ya mbere nagura. Iyo modoka ni imodoka buriya njye imodoka iri hejuru yose mba mbona ari nziza, ariko Range Rover kuri njye isaba cyane. Umuntu akubwiye ati Queen ndashaka kuguha gift, kandi umuntu akubwiye ati icyo ushaka ndakiguhereza, wahita uvuga Range Rover mu modoka? Mu modoka njyewe nkunda imodoka ziri hejuru. Rero imodoka ziri hejuru iyo nkunda cyane nyine ni Range Rover, niyo mba mbona ari nziza. Queen yinjiye mu modoka yarari, hari umuntu winjiramo benshi bagahita yumva yuko mu mutwe hari ikintu gihindutse, akavuga ati ino modoka mvuyemo ntabwo naje kongera kuyisubiramo. Wowe ukijyamo wumvishe bimeze bite? Nta kibazo pe, twari twarakoze twari twaraniteguye mbere za reconnaissance n'ibindi bya mbere kugerageza imodoka. Mu by'ukuri birashimishije ahubwo. Babonye umurimo gukata mu bakorosi, abantu hanze bakishima. Ese wowe iyo uri mu modoka ari amakorosi ntabwo agutera ubwoba cyangwa uhita wumva ariho wishimye cyane? Bwa mbere nkiyijyamo, kuko ntanubwo nari niteguye ko igiye kuhita yihuta, nabaye nkugize ubwoba ho gakeye, ariko ubundi biba biryoshye cyane ahubwo. Ariko ab'inyuma nibo babibona neza kurusha b'imbere. Ab'imbere ubona imodoka ikase gusa, ariko ntabwo biba bishimishije nko kubireba neza, ariko byose biba bishimishije, ni byiza kabisa. Wavuga muri rari hari ikintu cyakugoye? Ni igiki muri rari kimaze kukugora? Nshobora kuvuga ati ewana gusoma note ni ikintu cya mbere cyananiye, ukavuga ati kwambara kombinezo numva ishyushye, ni iki kintu cyakugoye muri rari? Buri gihe cyose iyo utangiye ibintu bishya, iyo ugiye mu bintu bishya, birabanza bikaku ni ukutabimenyera gusa. Nta kintu cy'umwihariko navuga ngo cyarangoye, nibaza ko ari ikintu cyo kumenyera gusa, ariko ikigoranye n'izuba n'umukungugu mwinshi cyane, kuko hari igihe wumva amazuru wumva wagira ngo uri kubura umwuka ukuntu. Ubu za note za jump zose za note nta kibazo, ni ukwandika ukumvikana na pilote wawe, nta kibazo kirimo. Mujya muri reconnaissance ni igihe mujya kwandika imihanda muzanyuramo, ni ukuvuga ngo njyewe nk'umukopilote ngenda mbwira pilote wanjye urakomeza imbere metero 500, nuzirangiza urakata iburyo cyangwa se ibumoso, uri muri kabiri cyangwa uri muri gatatu, urakata iburyo ni ikorosi rirerire cyangwa se ni ikorosi rigufi. Ibyo byose ukareba ko mwahageze, ukareba ko ariho, warangiza ukongera ukareba ku rupapuro ikigiye gukurikiraho, ukahita ubimubwira byose mwaba muri kuvugana mugendana. Tugiye kuri Formula 1, ni uwuhe mukinnyi wemera?
Nemera Lewis Hamilton, of course. ukinira Benz. Ferrari wapi? Aya Lewis arabikora. Ubwo no kuvuga yuko ari nawe mukinyi nyine wemera ugendera. Twemera benshi. Umuntu yakwibaza uri mu bakobwa bake bakina umukino wo gusiganwa ku mamodoka. Ni iki ugiye gushishikariza abandi bakobwa muri rusange kugira ngo nabo babashe kwitabira iyi mikino nubwo abakobwa benshi barayitinya? Ni iki wowe ugiye gushishikariza bagenzi bawe babari n'abategarugori kugira ngo bitabire ino mikino? Buri iyo uri kubwira umuntu amagambo gusa ntago abyumva neza. Icya mbere ni ukubikora. Iyo ubikoze bakabona ko wabikoze nawe bishoboka bakureberaho. Ikindi ni ukubabwira, ni ukwitinyuka, tukagerageza imikino iyo ariyo yose ishoboka. Ni muri urwo rwego rero nabashishikariza nanone, nk'uko hari abaduteze amatwi, nabashishikariza kwitinyuka bakaza muri uyu mukino. Ni siporo nk'izindi zose. Yes Queen, tugiye mu tubazo noneho tw'amatsiko. Umusatsi wawe wogosheresha angahe? Igiciro ko najya nkivugara. Tubwire noneho umuntu kogosha bamwita nde? Niba ari we wizera uvuga ati njyewe nshaka kwiyogoshesha ngomba kujya kureba kanaka. Umuntu unyogosha yitwa Ramazani. Niwe ukogosha ubu nta wundi muntu ushobora gukora mu musatsi wawe? Niwe unyogosha kuva ndi muri segonderi, akora kwa Rubangura. Noneho kwi mu nzozi zawe urumva ukunda imodoka, urimo guteganya kugura imodoka nka ryari? Ntabyo nzi pe, naba nkubeshye. Ntabwo uri kubiteganya? Naba nkubeshye pe.